mama yarwaye akintwita amaze kumbyara apfa afite amezi ane. Yesu Kristo. Uru ruhinja rw'amezi ane. Amezi ane yonyine. Kuri ayo mezi ane rero Imana indindiramo nza kuza guhura n'ikindi kibazo cy'ukuntu naje kurohama. Ku myaka hagati y'imyaka 6-7 naragengwa mu mugezi ndohorwa n'abasinzi basinzi binywereye barimo gutega inzoga urwagwa batega gute umwe avuga ati uriya ni igitumba undi ati ni umwana umwe ati nisanga ari igitumba ndakugurira undi ati nisanga ari umwana ndakugurira abantu Imana itakoresha rero abantu Imana itakoresha ku myaka yanjye 9 nza gupfa va muri uyu mubiri ndagenda mbonana na Kristo avugana nanjye ambwira byinshi nza kuza kugarukana na gutembereza mu ijuru se ubwo ni birebire yantembereje mu ijuru anyereka kugaruka kwe ku isi gucungura isi gucungura abantu b'Imana kuri iyi si nuko isi zarangira nza kuza kugaruka muri uyu mubiri. Ubwo se ugarutse mu mubiri wasanze wo ku isi n'umubiri bati bari batarashyinga byagenze gute nasanze bacukuye ibisanduku yaje n'abarisenga n'abarira n'abacukura bose bahari Imana ingarura mu mubiri uburyo nagarutsemo numvaga ntashaka no kugarukamo ariko birangira ngugarutsemo bakunze iby'Iyobokamana TV ubu buhamya burakomeye cyane ariko kandi bufite n'ubutumwa bwawe uburyo Yesu yibonaniye n'uyu mu mama imbona nk'ubona kamutembereza ijuru maze akamuha ubutumwa ngo abakuzanire kurikira nawe ntucikwe. Bakunzi b'Iyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu. Ni kwa kundi mutumenyere ko tugira gufata tukazana abakozi b'Imana batandukanye maze tukabasha kuganira nabo. Murabona ko twicaranye n'umukozi w'Imana niwe tugiye kuganira. Ni umuntu Imana yakoreye ibintu bikomeye, ni umuntu wanyuze mu bikomeye maze Imana irangije iramukomeza kugira ngo azabone uburyo aza gukomeza abandi. Ni kwa kundi tujya tubivuga ngo iyo Imana ishaka kuza gukoresha ibintu bikomeye irigucisha mu bikomeye, noneho wamara gukomera rero ikabona kujya guha umuhamagaro wo kuzakomeza abandi. Uyu rero turi kumwe nawe rwose yarakomeye none aje kugukomeza kukubwira ibitangaza by'Imana ko nta kure habaho Imana idakura abantu nta n'ibitangaza na bimwe Imana itakora. Reka rero dutangire tumusuhuza kugira ngo tuze tuganira. Mwiriwe neza kandi muraho murakomeye. Amakuru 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 ni kaze cyane ku Iyobokamana TV. Murakoze cyane Imana ibaho umugisha. Twishimiye cyane kubakira. Amina amina. Iyobokamana TV musanzwe muyizi? Turayizi, twajyaga tuyikurikira kuri YouTube twumvaho ijambo ry'Imana n'abakozi b'Imana. Imana ishimwe cyane, natwe turabishimiye rwose. Muratangira mutubwira amazina yanyu kugira ngo abadukurikiye bamenye ngo ninde tuzanye kuri kamera z'Iyobokamana TV. Amazina yanjye data na mama banyise ni Nyiraminani Violette ariko mu by'uyu murimo naje kwitwa Pastor Mami. Iryo zina abantu benshi banzi bo mu murimo w'Imana. Pastor Mami na mu pasteri muri itorero. Itorero ni Revelation Healing Ministry Masoro. Ukaba ariwe muyobozi waryo? Ni njye muyobozi waryo. Ni byiza cyane. Pastor Mami, turakwakiriye cyane kandi turishimye kubakira ku Iyobokamana rwose. Amina sante. Coronavirus ya naguma mu rugo rwose mwabyitwayemo neza hano iwanyu? Tubirimo neza, twongere ibihe byo gusenga nubwo twabibagamo n'ubundi ariko guhuriza hamwe n'umuryango byarushijeho kuba kandi karusho. Nubwo nyine ko bavuga ngo nubwo coronavirus ihombye ibintu byinshi mu buryo bw'ekonomi no mu bindi buryo bwinshi bareka abakristo bo burya ngo babaye umwanya mwiza wo kwegerana n'Imana. Ni nk'ibicu ubona wenda abantu bungutse wenda muri iyi gahunda yaguma mu rugo. Mba ikintu navuga twungutse, twagize ibihe byiza bya mbere cyo gusenga Imana duhurije hamwe n'umuryango. N'ubundi twarabikoraga ariko bidafite umwanya uhagije nk'uko bikwiriye. Urumva umugabo abyuka ajya gushakisha cyangwa se natwe tugatandukana mu buryo by'isi, abantu benshi barabizi. Aho duhuriye tugahura wenda ku mugoroba, umwe asenga n'undi asenga tujya kuryama, ariko noneho dufata n'ibihe byo kwirirwa mu rugo tugasenga n'abana bakisanzura hagati muri twebwe. Ibyo nabyo byagize aho bituvana n'aho bitugeza kuko
hari timu tugira yo gusenga mu rugo kumwana umwe agafata igihe cyo kutubwiriza ijambo ry'Imana urumva ibyo bihe ntago twakundaga kubigira cyane niko bimeze akomeye yiza cyane Pastor Mami rero ni muntu ki yabayeho gute ugiye kutubwira nyine ubwo kandi kwatangiye ubuhamya ubwo twigiye mu buhamya kuko twikutwibwira uwiriwe no kuduhereza ubuhamya uratangira rero tubwira uwiriwe kugira ngo abadukurikiye nyine bamenye ngo Mami koko no umukozi w'Imana wavuye hangaha wanyuze muri ibi ngibi kwatangiye murakoze cyane Pastor Mami no umumama kugeza kuri isaha umumama ufite abana bane bahungu babiri n'abakobwa babiri kumva ko Yesu yangiriye neza n'umutware ndabishimira Imana nabyo nibyo umugisha nkaba mvuka mu muryango w'abana umunani ariko nakuze mbona batandatu abandi niho ariko akundi kwakera ninda zavagamo wenda bakazitirira sinzi ariko twara abana umunani ibyo natwe iwacu tukaba twara abahungu bane n'abakobwa bane nabo urumva nabyo nibyo umugisha Pastor Mami rero nk'abantu hano mu mujyi wa Kigali muri Remera ni umukozi w'Imana nk'uko mwamye mubyumva itorone Revelation Healing Ministry ishijwe ryo gukira muri makeya ndumva amateka yanjye ntangiye ubuhamya sinzi niba mpita mwinjiramo n'ubundi nyine nyuma yo kutubwira adresse aho uvuka byose byose aho utuye igikurikira nyine no kutubwira ineza Yesu yakugiriye wabayeho gute wanyuze mu biki ni ibiki Imana yagukomeresheje kuko umuhamagaro w'Imana ntabwo ugipfa kuza ku muntu hari ibintu bikomeye Imana ibanza kumunyuzamo kugira ngo azajye abona ibyo abwira abantu nabo babashe gusubizwamo imbaraga no kumva yuko Yesu agira neza ntakure habaho adakura umuntu ngo amugirire neza uratangira utubwira mu kumabyiruka yawe mu bwana bwawe wakuze ute wanyuze mu biki amaso yawe yabonye ibiki ubwo urabutangiye nyine ubuhamya nko kwa rubivuze murakoze cyane Joelle kugira ngo njya nkunda kubwira abantu ngo kugira ngo ubukomeye nyura mu bikomeye mu by'ukuri ubuhamya bwanjye ni burebure ariko ndanyuramo nanyuze mu bintu bikomeye cyane bikomeye buri muntu wese agira ubuhamya bwe bukamukomerera ariko ku bwanjye nanjye ubwanjye numva bukomeye navutse ndi umwana wa munani ni nanjye waherereyeho mama wanjye antwite nibwo yatangiye kurwara ararwara araremba ko mbyumva numva bari baramuroza ariko nta gihamya mbifitiye kuko njye mbwirwa amakuru urumva ko nari nkiri mutoya amaze kurwara yarwaye akisama muri make amaze kumbyara ni ukuvuga ngo yambyaye atazi n'icyo atazi ngo yabyaye iki araremba kuva ubwo araremba cyane wa muntu bateruraga bakongera bakamushyira bakongera bagaterura ayo ni amakuru mbwirwa cyaje gukurikiraho ku mezi ane mama yarapfuye yaravuye muri uyu mubiri uruhinja rw'amezi ane yonyine urumva kuri cya kibazo cyo kuntwita arwaye akambyara arwaye ntonse nanjye naje ndakantu gato cyane gatonya bavuga ko haje kubaho na deba yo kuvuga ati mama ubwo apfuye bamwe bati n'uyu mwana mu mushyingure kuko uyu nawe ni nkaho byarangiye bateranye barimo kuvuga ibyo umwe avamo aravuga ati ariko mwihamba umuntu ureba ariko hari icyari cyarabayeho mama mbere y'uko afungura ururimi ntavuge yaravuze ati umwana wanjye nindamuka mfuye muzamuhe uwitwaga Mariya Nyesi uwo ngo akaba yari yaravindi mwe na sebukwe reka mbyite gutyo noneho birangije mu gihe bagiye kujya kugeza igihe cyo guhamba iyo debiriho umusaza wanjye mukuru avamo aravuga ati ariko mama yasize avuze iri jambo ko hari umuntu ugomba kujyana uyu mwana noneho umumama nawe babimubwiye abyakirana nayo ndi kuko yagiraga urukundo aravuga ati mwumve umwana mujyane napfa basinze abatumaho muze muhambe ariko nta mpamvu yo kugira ngo umuntu ahambwe areba kandi ari muzima ntekereza ko uko amakuru ambwira bamaze gushyingura mama umukecuru turajyana ariko avamo data wacu umwe aravuga ati nzagufasha mu by'ubushobozi ariko nawe urere umukecuru yageje mu myaka ngo yanjyanye afite imyaka 68 uwo mukecuru aranjyana angejejeyo wumva imirimo y'Imana ukuntu ikomeye kuko ndumva iyo nibutse ngarura ubwenge nibuka ko nanakuze najyaga nyina nkamubwira ngo mbibera karimbo
ngo ngezeyo yahise nshyira ku ibere baza umuntu w'imyaka 68 konsa umwana w'uruhinja akonka yego uko imana yabigenje nuko amashereka yaje ibyo ntubibaze informire y'imana gusa narose muri kwa konka wa mwana bari bazi ngo arapfuye atangira kugenda agarura ubuyanja nuko uvuga ngo cyaje gukurikiraho muri karitsiye bakimbona mahingutse ngana kwa kundi na mama bumvisha amakuru ngo nafu ngo yapfuye batangiye kuvuga ngo yongo karakana ni kanyiramiruho nuko uvuga ngo nakuze numva iryo zina yitwa kondi nyiramiruho yego nicyo kimpa makuru neza yuko uko nari imesi muri karitsiye irita izina nyine ry'irihimba ryirihimba no kuri wese bakise nyiramiri abandi bana babita teta abandi bakabayita irasubiza ariko nge nitwaga nyiramiruho bitewe n'impamvu y'ubuzima buri muntu wese agira hafu ariko nkunda kubwira umuntu ngo nubwo hari kure cyane ariko hari Imana ikuru umuntu kure abantu bashaka kukubona uyu munsi ariko ntago baze ejo hazaza nukuvuga ngo iyo mbikuruye mu buryo bw'umwuka nuko satani yarazi azi cyo umuntu azaba cyo akivuka reka mbyite gutyo ashaka gutekereza akamenya ati umuntu azaba atya mu gihe iki n'iki reka mbivaneho cyangwa se mbyiciremo hagati ariko dufite Imana yo yatumenye kera satani ataratumenye muri uko nguko Imana yatumenye ni nabyo bidushyiriraho uburinzi reka mbyite gutyo byaje kubaho mba umwana nubwo nabyita twarasengaga nasenga nkajya muri korali nkiri nkaririmbira Imana ndakana gatoya icyaje gukurikiraho rero uwo mama yarahunze bishoboka sinumva kwa sinari nabizi ko atari mama wanjye we yambwiraga ko ari mama wanjye umugabo we yari yarapfuye ariko nkumva ko papa yapfuye ndabyibuka umunsi umwe twigeze kujya kuvoma n'abandi bana abana barambwira ngo wanyu baragutoraguye ngo ntabwo uri uwahariya ngo baragutoraguye birambabaza bintera agahinda ndaza namubwira mama barantoraguye koko namubwira ati waya mwana wanjye ati ninde abikubwiye mubwira umwana wo mu rugo rwa bimwiye biramubabaza nawe aragenda ajya kwiyamayo ati kuki mumbwirira umwana ko namutoraguye ati umwana ni uwanjye kubera iki yumve nawe aho ugera wumva ko aho hantu ari iwanyu ukumva ko uri uwaho niyumvaga ko ndi uwaho byanga byakubwiye narabyakiriye bo kibu rero kugeza ku isaha ndashima Imana Imana ni umukozi w'umuhangaje we Imana idukura kuri idukura kure byari bikomeye cyane haje kubaho satani ntabwo yatuje yabonye yuko akoze akantu kuko nagombaga gupfa n'uruhinja abona ntibimunyuze umunsi umwe rero nzakubwira umukecuru uruhushya ajya gusura aho umukobwa we yari ari umukobwa w'ahantu yari ari hari umugezi watembaga umugezi watembaga abana babo bari bawumenyereye kujya kuvomamo nanjye nari umuntu udakunda kwisuzugura nubwo nari gatoya ndavuga nti ndajya kuvoma bati we reka turakuvomera niho ndajyamo hariya muri ariya pazi nanjye ndavoma bati turakuvomera ndanga muri kwa kugeramo umugezi urantwara na za mbaraga zanjye uko zingana wari ufite nk'imyaka ingahe icyo gihe icyo gihe nari mfite imyaka hagati y'irindwi itaratu n'irindwi niko mbitekereza kuko nari ntangiye nko mu wa mbere primaire maze kugira amazi arantwara umugezi urantwara umaze kuntwara njye numvaga nyine nibirika nibirandura ibindi ntubimbaze icyaje gukurikiraho naje kwisanga ndi hejuru ahantu abona hari abantu ntazi barimo bashungera ubwo haje kuzaza abantu bankuramo ntanabazi bavuga ko umugezi wa mwayo ukandenza segiteri imwe bahitaga segiteri kera bandenza segiteri yaho ngaho unaga mu yindi segiteri y'ahantu urumva neza abaje rero kuzantabaramo amakuru bafite n'abahinzi babiri bari bavuye guhinga babona akantu kagenda kibirangura mu mazi nk'uko waba uri hakurya ukabireba utyo muri kwa kureba umwe abwira mugenzi we ati umunsi imvura yaguye koko ati ndebera ati yatwaye n'ibitumba n'insina reba ukuntu bigenda hariya undi arambwira ati ariko n'umwana ati ndabona uriya muntu ameze nk'umuntu undi arambwira ati yewe imvura igenda ikura wowe warasaze bapinganira ku nzoga burya imana ishobora gukorera no mu twita ngo ntabwo bamenye cyangwa ni abapagani imana kugira ngo igutabare ntitugashyiraho iherezo ryo gucira abantu urubanza buri muntu wese ni umukozi w'imana icyo kintu kinsubizamo imbaraga
noneho ngo birangije bamanuka bapinganiye ku icupa ry'iki ry'inzoka ati nisanga ari umutumba ndakugurira inzoka ndati naye nisanga ari umuntu ndakugurira iyindi imana ikorera mu rwago icyo nkundira imana ni umukozi w'umuhanga baraze abo bagabo rero niba nahasanze bari barimo bakanda amazi amva ndagaturumbuka baza kuzabaririza barabaririza namaze nk'iminsi nk'ine nkiri kuwo mugabo umwe wo muri urwo mu bantoye batazi iyo bivaniye iki kumba aho nagiye naho barimo barabaririza ati twabuze umwana gutya na gutya na gutya baza kuzahura ndongera subira mu rugo rw'ahahandi naje gutaha rero ngarutse mu rugo muri kwa gutaha kumba uko nagiye mu mazi nakubise umutwe ku bitare bya bindi biba mu mazi bya bibuye binini biba mu mazi uko ngenda nyira ntandakubitaho ariko mu gukubitaho wumva ubwiza bw'Imana ntabwo ngera byumvaga sinzi ibintu Imana ukuntu yabigenjeje sinababaraga ahubwo natangiye kubabara ari uko mvuyemo mbo baraje ngeze mu rugo umutwe urabyimba ndabyibuka burya ka umwana mutoya ubujowe ibintu bya kubaho kuzushobora kutabyibuka ariko ibintu byo mu bwana nashaka kubyibagira kandi wagira uti umutwe waje kubyimba urabyimba urabyimba umukobwa wo mu rugo ari mukuru aravuga ati ariko uyu mutwe ko ndeba hari ikibazo abona ahantu hirasiye akozaho igikwasi niba mu kizi cyo mu cyaro akojejeho biratumbuka avamo uruvange rw'amashyira n'amaraso bahita banyara kwa muganga ikabwaye bangejeje data wacu yarakoraga bangejeje biba ngombwa ko bari bubage bagakuramo bya bintu bajya bafata ikintu cy'ikintu bakozamo barangiza bagafata ikintu kimeze nk'igitambaro cy'umweru bino bintu zabikora kwa muganga bakagira barangiza bagapfuka ku buryo twahageze bigaragara ko nakabaye narataye n'umutwe kubonaga ari mu bwonko dore naha mfite inkovu yabyo sinzi hano ngaha ndayifite yanze kuvamo ariko Imana indindira muri ibyo nayirahandindira atari uko nkiranutse atari uko nzi kwirinda atari uko nzi n'Imana cyane kubera ubuntu burya ubuntu bujya butubeshaho Imana iguha ubuntu ubuntu bukaguha abantu bakaguhinda ako kantu nagakunze bakavuze numva ndagakunze ntekereza ku buntu bw'Imana ubuntu bw'Imana buturinda tutanayizi ariko ishaka kutwiyegereza ni rwo rukundo rwayo ibitubonamo icyerekezo cy'ejo hazaza cyo kuzaba abakozi bayo yego ufite ubuhamya bukomeye ndumva ntagiye gufasha komeza rero noneho cyaje gukurikiraho naje kuzakira yego icyo ntigitambutse satani aza kutanyurwa na none ndumva nari nujuje imyaka 8-9 icyaje gukurikiraho naje kujya ku ishuri nkuko abandi bana bose bajya ku ishuri nari nize ikigoroba kera bigaga igitondo n'ikigoroba njyewe nize ikigoroba mvuyeyo nyurana n'undi mwana iwabo tumaze kunyurana iwabo baratugaburira turarya abana ba kera babizi waryaga aho bihiye nta kibazo cyabaga kirimo bamaze kutugaburira ndataha ngeze mu rugo ndatangira ndarwara numva ndasuherewe ndwaye suherewe umutwe urambye bo bagiye bati ni malariya buracya mu gitondo kera ntabwo warwaraga ngo bahite bakujyana kwa muganga abana b'ubu bafite imigisha wararwaraga bakanza bakareba ibyo bavuguta baravuguse bavuguse iby'inzoka bagira ngo ni inzoka inzoka ziranga bigeze aho ngaho baragenda bashaka hari ibintu bitaga ibitereza bya kimbasi baravuguta bati ni malariya barampa nabyo biranga none uko ubwo bwari bukeye ku munsi wa mbere uko bukeye ku munsi wa mbere noneho ikibazo cyaje kubaho naje kurwara umutwe w'akataraboneka ubu mfite imyotso hano bankubise ndaremba ndwara umutwe kuri uwo munsi wa bukeye bwawo bigeje nimugoroba bahamagara uwari marene wanjye wari waramutaye mu batisi muri gaturika araza ankubita utwotso bene hano ngaho bati turi ko umwana akira reka data biranga umunsi wa kabiri nibwo nabyutse meze nabi bashaka ibyo kundutsa nabyo biranga umunsi wa gatatu rero nibwo naje gupfa ubureba narapfuye ndazuka jo narapfuye ndazuka ngira nagaruka gupfa umwuka ugahera ukongera ukagaruka ariko njya nkunda kubwira abantu ngo hari ukuntu twitiranya gupfa ndaje niyo makuru ngiye kuguha kuri iyi saha yasangiza na bene data turi buhurire aha ngaha icyaje gukurikiraho
nagiye kubona mbona kuri uwo munsi wa gatatu hari mu masaa 3 z'ijoro zishyira sahinga noneho numbona meze nk'urota buryo umuntu apfuye abameze nk'uko inzozi zimera yego uyu mubiri tubona iyi mubiri ni housing nta kintu ipfana n'umuntu icyo sinzi ni wica kintu nakugishikira ntago wacyumva utarakinjiramo uyu mubiri uyu mubiri uzabo uyu nguyu ni housing y'umuntu ahubwo umuntu ni umuntu urimo indani wandubwira Joel ngo haguru kujye mu mugi cyangwa koma mu mashyi cyangwa kubitura mu nkurushye cyangwa arakara cyangwa ishimwe iba kora ibyaha kora ibyaha ihane sambana ngira burya mbere yuko pratique ziba ziki kibiri kinyuma tubara wenda niba ugiye kwiba cyangwa gusambana habanje n'imbere w'imbere ni bo wapfuye w'imbere yarangiza akangiza iyi pratique y'inyuma igashyira mu bikorwa iyi pratique y'inyuma murabe mwumva ibi niyo mbivuga kuko njye birimo mbizi mba mbona ari nka filime iri kugaruka mba numva kubisobanurira umuntu nabimusesekamo kugira ngo abyumve kubera iyihe mpamvu tugenda turirira housing tuzijyana Rwabijojero tuzijyana hakurya iriya kuzishyingura kumva umuntu atandukanye na ya housing ya cya kintu twajyanye ukagira inkuru umuntu wese uri kureba iki kiganiro aririranya amatsiko wapfuye uti byagenze ute wabonye iki wagiye wazutse uti byose ukuntu rero naje kumera nk'urota mbona nabanje kubona abagabo babiri bampagaze imbere barangije baragenda bararenga babiri nabonaga bagenda barenga basanzwe bambaye imyenda y'imyeru nigeze mbona aho muri iyi si nta n'umumeshi wayo nigeze mbona kuva mbayeho noneho mu kubibona njyewe ndicara aho ngaho ndatuza ngiye kubona mbona umugabo muremure mwiza ntabona uko nsobanura ntabona uko mvuga araza mpagarara imbere gusa sinakubwira ngo nabonye mu maso ye nabonye guhera ku ikanzu ariko uko yaje ndamubona ikindi nabonye yarambuye ibiganza bye arambwira ngo nige Kristo ntare mu muryango wa Yuda ngo ngwino unkurikire hari ibyo nshaka kukwereka ngo cyakurikiyeho nakurikiye ba bandi undi we ntisumbaza aho yaciye njye nagiye anyereka inzira nyuramo noneho nkurikira ba bandi bari bari imbere yanjye barengaga nanjye mpinguka bakarenga nanjye mpinguka icyo nibuka uwo muhanda wari umuhanda mwiza hariho imikindo igendagira gutya nyinyuramo turakomeza turarenga turahinguka muri kwa kurenga rero babagabo naje kubabura nyiberwaho barengeye ngiye kubona mbona wa wundi aragarutse arambwira ngo hari ibyo nje kukwereka ngo itegereze hakurya iriya mbona umurwa Joel umva nubwo mwisi bashyiraho amatara nta murwa utatse nkungu nta n'uwaka nkungu mbona umurwa waka neza mwiza cyane ndavuga ngo yo ngo hari ahantu se ko ari heza arambwira ngo wifuje kubayo se ndamubwira ngo ndabyifuza cyane arambwira ngo ukomeze ukora ibyo gukiranuka ngo hari hano umurwa nateguriye abera iriya ni Yerusalemu nangije kuko numva sinsobanukiwe arambwira ngo ibyo utari busobanukirwe nibyo ashaka kugusobanurira ngo kandi igihe kizagira ubisobanurire n'abandi ngo kukuzamurira ndangije icyaje gukurikiraho hagati y'uwo murwa naho twari turi hari harimo uruzi urwo ruzi rujya gusa nk'inshyushyu rw'umweru dededede rwiza niba nabyita gutese rwiza utabona uko rwita arambwira ngo uru ni uruzi rw'ubugingo buhoraho urwambutse ntazongera gupfuka undi icyakurikiyeho naje kwibona nongeye nambutse hahandi rwaruzi ndo nambutse rwaruzi uko narwambutse ntukumbaze ntekereza yuko ngiye mu ntekerezo zanjye ubu ngubu uyu munsi zimpa ntekereza yuko urwo ruzi mu kurwambuka ahubwo ariko noneho nari ngiye sana wenda ariko umwuka waruheze nari nsezeye mu byo mu isi ngiye mu wundi murwa nyamara kuhagera mbona jaride nziza irimo ibiti irimo mbese hateye neza hameze ukuntu hariho n'amabuye ntazi ubu zahabu nubwo ntayizi mbese ndafata zahabu sindanayibonesha amaso ariko mu iyerekwa ndayizi
icyaje gukurikiraho muri ya jaride mbona igiti cyiza kinganza marungu kigandaye gutse mbona kinte yamatsiko ndahagarara arambaza ngo none se kira giti kirakunejeje ndamugurana kiranejeje ngo ngaho ugende ukirebe ukegereye ndagenda ndakireba ndakitegereza ndakireba mu kureba nagiye kubona mbona hajeho imbuto zitandukanye icyo gihe nari umuturage sinarinzi pomme cyari cyo sinarinzi nari nizi wenda amaronji yo mu cyaro ni namavoka ariko hari imbuto nabonye icyo gihe sinazisobanukira harya mu gwenda su kubasubiza inyuma icyo gihe upfa wari ufite nk'imyaka ingahe icyo gihe mfa nakubwiye ngo nari ifite hagati y'imyaka 8 n'9 yego okay ni ibintu byakurikiranye murakomeza yego noneho icyaje gukurikiraho icyo giti najye kora mbona hajeho imyembe mukandi kanya mbona hajeho amaronji mukandi kanya mbona hajeho andi maronji atukura urumva ndi mu cyaro sinari nyazi ariko uyu munsi wa none nibwo naje gusobanukirwa mbona ni amaronji aba mu isoko ajya gusa n'ibara rya oranje ariko nkabona yose ni meza mu buryo ntazi mbona hajeho andi izindi mbuto ntigeze nanabona mu buzima bwanjye ukuvuga ngo haciraga umuntu atakaza imbuto haci izindi hakaza izindi numva biranejeje ngira amatsiko ngaruka nibuka reka njye kubaza wa muntu iby'ibi bintu ndi kubona ibyo ari byo ndagaruka ndamubaza arambwira ngo witegereje neza warebye ndamubwira nti narebye arambwira ngo kira ni igiti cy'ubugingo ukiriyeho ntazongera gusohoza ukundi numva biranejeje ndavuga ni burya waryaho ntabwo yakongera kugira inzara ntiwamusabye icyakurikiyeho urumva byameraga nka filime yaranyobora mbwa noneho tuzamuke tugende haruguru ndazamuka agera haruguru mbona amazu yari amazu ari ku murongo bubatse ariko agiye ari ku murongo ibintu biyubakishije niyo yazahabuna kubwiye ndamaze nti si by'aya mazu bishatse kuvuga iki rano muntu wese ntabwo uzi ko nabwiye ngo ngiye kubateguriraho muzaba urumva neza naniho abera bazaba ati cyane rwose ngira amatsiko yo kwinjira mu nzu mpita ninjira nimara kwinjira nsanga inzira kama imbere nta mashanyarazi nabonye nta n'amatara nabonye nk'aya gusa iriyatse nsanga inzira aka mbona ahantu hari akameza kameza ukuntu kateguye ukuntu za mbuto ziteretseho urumva neza ndangije numva birashanze mu kunshanga we yahitaga amenya ikibazo gize urumva ibintu by'imarwa ngo yambanye icyo nibwiraga mu mutima we yahitaga akimenya njyana mu mutima ndibaza none se izi mbuto n'iyi nzu sinzi uko byazaga ntubimbaze bishatse kuvuga iki arambwira ijwi rivugira hanze ndaryumva nk'uko wakumva umuntu avuga ariko utamureba arangije arambwira ngo izo nzu nizabera ngo umuntu wese wagize gukizwa no gukiranuka akanyakiraho umwami n'umukiza azataha mu bwami bwa se ariko izi nzu zifite itandukaniro iyo nzu urimo niyo umuntu wagize gukizwa no gukiranuka akanyakiraho umwami n'umukiza ariko icya mbere iziriya mbuto urora ni ya mirimo mukora ndababwira ngo mubitsaho ingese n'inyenzi bitagira gute bitagira ati burya ibyo mukorera mu isi byiza birazamuka bikagera bikaburwibutsa mu gihugu cyo mu ijoro ati iyi nzu izaba umuntu wagize imirimo kandi ibe n'umuntu wagize gusenga ati iyo musenga muba mwatsinze zanyu za hehe zo mu gihugu cyo mu ijoro ibyo bintu wabyumvishe ejo ndi kubyumva cyane ndakurikiye rwose neza amatwi ni ukuvuga ngo gusenga k'umuntu ntabwo ari ugutakara hasi yego iyo usenga bikugirira umumaro w'ubu bwawe bikawugirira n'abandi ariko no mu ijoro birazamuka bikabura umuri mu bwami bwawe bwo mu ijoro wanyumvise neza ni ukuvuga ngo imirimo dukora ntabwo joweri niba mfashije umuntu ushonje ku musozi nkamugaburira ni byiza mugiriye neza ariko ntabwo biri burangirire aho ngaho ushobora kutabona ungaburira ngo bibe ingororano zo mu isi kuko ingororano zo bera ziri mu ijoro ingororano zanjye zirazamuka zikagenda zikabura urwibutso hehe mu gihugu cyo mu ijoro iyo nzu rero niyo umuntu wagize gusenga arangije agira n'imirimo ceceka rero uze wiyumvire yesu kirisitu ntaje kwibaza mu mutima ndavuga none se ko nshimyingi yari y'abantu umuntu wasenze akagira n'imirimo izi zindi zo angira amatsiko yo gusohoka ndirukanka ninjira mu yindi nyamara kwinjira mu yindi naje gusanga yaka kwa kundi ariko ngeze mu mva ngize inzara ngiye kureba kuri ya meza mbura imbuto
mu mutima nibaza nka kwa kundi ndavuga ngo none usi ibyo bishatse kuvuga iki arambira ngo ni wa muntu wagiye wanyakire nk'umwami n'umukiza ataha mu bwami bwa se nibyo koko ariko yagize igihe cyo gusenga cyane ariko igihe cy'imirimo ye kibake nta mirimo yakoze wanyumvise neza ushaka kumbwira utese ibyo bintu bibaho ese jowe ibyo bintu ubibona kumuntu ashobora kuba senga akijijwe ariko nta mirimo nta mirimo no kuvuga ngo Imana idutabare cyane hari igihe kibaho abantu bo mu isi hano cyangwa twebwe tuvuga ko twamenye Imana tuvuga ati ngiye kwiyiriza imitsi mirongo ine ngiye kugira gute ni byiza ariko umuntu yazaya gufunguza ufite umufuka w'umuceri mu nzu uti wayanda gusengera bira ntacyo bivuze amasengesho ajyana n'iki n'imirimo bakunzi yo kamana TV ubu buhamya burakomeye ariko burimo n'ubutumwa bwakurikira rero icyaje gukurite ese bya bihagaze biti ndinjira naho mageze nagiye nkabakaba nk'impumyi hako hari iji nkabakaba nk'impumyi ndakabakaba maze gukabakaba aho nakabakabye naje kumva za mbuto zigize gute zihari ndibaza ngo ese ibyo noneho byo bivuze iki kandi byo arasobanurira arambwira ngo uyu nuwanyakire nk'umwami n'umukiza nibyo ariko yagize igihe cy'imirimo yibagirwa gusenga okay imirimo niyo yatumye oh warakabaka byatabona imbuto ndazo wumva imbuto ariko umuriro utaha yes ese ibyo bintu biriho ibiriho cyangwa nta biriho birahari sa muntu arafite witanga aritanga arakijijwe aragaburira abantu arafasha ariko yarangiza ati jowe enda gatiki nsengere mana nanjye ngirire neza ariko bibura kwira umukristo nyawe isengere igihe byagiribe byo gusenga nawe ubwawe ni byiza tuzamurane cyangwa duhekane ariko wikumva ko uzasengerwa n'umukozi w'Imana runaka gusa wikumva ko uzahekwa n'abandi gusa ese wowe Imana izakumenyera hehe Imana idutabare cyane urumva ko birangiye narasohotse musanga hanze arambwira ati noneho nkurikira njye kukwereka ibindi tutambika muri ya jaride ngeze hirya muri jaride mbona abandi bantu urumva nari umwana sinari nzi ndaya sinari nzi ikirara sinari nzi ibyari byo ariko numvise binje mu ntekerezo Imana ishobora kuguha iyerekwa ry'ibintu cyangwa kuguforuma kare wowe ibintu utarabimenya ahubwo wakura ukaba ari gusobanukirwa ibyo bintu icyo byashatse kuvuga Taje numva mu mutwange navanga none se biziriya ndaya ne biriya birara byageze mu ijuru biti ako kantu wowe ntiwakibaza neza mbona ni ndaya numva ni birara numva ijwi rimbera numva ko ari ndaya ni birara ndangira kubacira hiteka ndavanga ni bariya bageze mu ijuru bati irinde gucira abantu imanza buri muntu wese ni kiremwa cyubatse menya ahantu umuntu akorera icyaha ariko ntabwo umenya ahazihana niko bimeze umuntu wese ni uw'Imana abantu bigize bakimanza mwumva ubu butumwa umuntu wese ni uw'Imana niyo ubu byakuze ari ibisomo sinshobora gusanga umuntu yasinze hariya cyangwa ari indaya asambana hariya ngo umuciraho iteka kuko ejeje ubundi ahe nta buhanga niko bimeze ese ashimira cyane none cyaje gukurikiraho arambwira ngo none se ubibajijeho ntamwambibajijeho ese umuntu ni indaya undi ni ikirara kibibabiza mu ijuru bite muri ako kanya najya kubona mbona ubu nakuze nibwo nabibonye nuko wareba ya screen iza hibi amafoto y'ibintu mbona ndushushe nk'ubonye ibintu bimeze bityo mbona umuntu w'umupapa w'umusaza ukuze arimo aragenda mu bitaro abwiriza ijambo ry'Imana yari yinjira ahantu harimo sare abwiriza abaho haba haryamyemo umuntu wabonaga amashuka gusa njye nabonaga nta n'umuntu usa nk'uhari ariko numva avugiye muri ya mashuka ngo mukozi w'Imana ngo nanjye wansengeye wa mupapa aragenda amukuraho agashuka aramubwira ati urifuza ko gusengera ati ndabishaka ariko mfite ikibazo undatese ikibazo ufite ni iki ati ubu Yesu nanjye yanyemera koko ati n'ibyaha nakoze umupapa aramubwira ati arababarira ni umunyembabazi ntawe atababarira nawe yakubabarira atupfa kumwakira undi aramubwira amubwira ibyo yakoze amubwira ukuntu yahereye aramubwira ngo ubungubu ndi nasambanye n'abagabo benshi nasambanye n'abagabo b'abagore b'abandi nakuye minja nimvise neza amuhamya by'abana yagiye yica ngo bavuka amuhamya bw'abantu yagiye abagabo yagiye yicisha aramubwira ngo none ubu nanjye yanyemera koko umupapa aramubwira ngo upfa kumwizera ni umunyembabazi agira neza wa mukobwa cyangwa wa mumama yakira Yesu nk'umwami n'umukiza mbona baramwakirije agakiza aratura ati ndamwakire nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye ngiye kubona mbona arapfuye
Yesu arambaza wa undi twa wa mu byajwi rirambaza. Ngo none suri yako na yari yamaze kumwa yari yamaze kunyakira nk'umwami w'umukiza we nari kumureka. Yesu we. Bano mucimanza hano hari misomo rikomeye. Ayo bise neza. None kweri yamaze kunyakira. Ngo mubere umwami n'umukiza w'ubugingo bwe akrihana ibyaha bye. None se nari kumureka. Ntanje numva ndatsinzwe. Urumva neza? Ngo niyo mpamvu rero nawe yaje mu bwami bwase. Niyagize igihe kimirimo wajye muri amazu. Niyagize igihe cy'amasengesho ngo nawe inzi iyo yaka. Ariko nawe yatashe mu bwami bwase. Niyo mpamvu nkunda kubwira abantu. Buri muntu wese Imana iramuzi. Ariko ntabwo tuvuze ngo ureke ngo umunyabyango Yesu aza gutabara ku munota wa nyuma. Ikiza nawe tangira kare ugire imirimo ugire no gusenga. Ariko nanone natwe twamenye inzira ijya mu ijuru twe guciraho abandi manza. Twe guciraho abandi manza. Yego. Kuko nabona abana b'Imana. Abana b'Imana. Yesu arabazi. Buri muntu wese ntekereza ko mpereye kuri njye cyangwa nawe Joel cyangwa n'abandi turi twumva ijambo ry'Imana buri muntu wese afite iby'Imana yamukuyeho. Ese bari kubyikuramo? Ese twe twavutse tureba kirambutse? Ese kuba twaraviyemo nuko turi beza? Hari imbaraga twashyizemo se ni ubuntu. Ubwo buntu rero nibwo bwasanga na wa wundi bukamuha inzira. Haleluya. Imana itegerere neza. Mbo icyaje gukurikiraho yarambwiye ngo ndacyakomeza kukwereka. Arambwira ngo ngaho reba hariya hasi. Ku isi ndahabona mbona ni umwijima. Yego ko ni mu izina rya Yesu. Numva ndakubwiye. Mbona ni habi mwa bantu mu isi nubwo turiho tubona inejeje iryoshye. Iyo bageze mu bundi bwami isi ni mbi. Iyi si ni mbi ndabibabwiza ukuri. Noneho mu kwitegereza naje guhunyeza mbona utuntu tw'udutara. Tumeze nk'uko wabona akantu kaka. Mbona agatara kamwe kari nk'aha. Akandi kari nk'iremera akandi kari nko mu mugi mbona udutara tugiye dutandukanye wanyumvise neza mbo ndamuza neza bira bishatse kuvuga iki haleluya ijambo yangu yaho rirankomeza umuntu uzi ko usenga uzi ko wamenye Imana nubwo waba uri umukene ugenda n'ibirenge ntukisuzugure kuko utungishije benshi. Arambwira ngo ariya matara ni amasengesho y'abera ngo bariya nibo batuma mbona isi ngo babaye batari bo isi nararanye bimbuye umunsi umwe. Urumva icyo bishatse kuvuga ngo ariya matara ubona ni amasengesho y'abera bariya batari bo isi nahita nyirimbura ako kanya. Yesu Kristo arangije amaze umuntu avuze ijambo rivuga ngo mugaragara nk'abatariho ariko mutungishije benshi. Urumva byose mu mutwe wanjye bitangiye kuza biza nka filime byagiye bimera nk'igitabo kibitse ahantu ntabwo byigeze bimvamo buri jambo ahubwo ubu nsoma bibiliya nibwo njye nkarigwa avana uzi ko iri jambo nigeze kugwa kuri iryo jambo ndatangara mvuga burya muri bibiliya iri jambo ririmo wanyumvise neza. Yego. Mbo icyaje gukurikiraho haje kuba ngombwa ko arambwira ngo noneho bigiye kuba ngombwa ko gusubiza ku isi. Nje kukwereka hari byo nshaka kukwerekera ku isi. Ndashaka kukwereka kugaruka kwanjye. Icyakurikiye mu kugaruka kwe ambwira kugaruka kwe uko nagarutse ku isi ntukumbaze nibona ndi muri karitsiye y'iwacu. Nibyo nari mushaka kuvuga ngo umuntu yapfuye wenda arimo ahagaze hariya cyangwa arimo arakata muri iyo karitsiye. Habuze ingi niyo mpamvu natangiye ijambo rya mbere naherewe navuze ngo habuze ingi nta hantu ihuriye n'iki n'umuntu. Mukufa bimera nk'inzozi nk'uko waro turi butare kandi uryamye hano i Kigali cyangwa ukaro turi uri muri Amerika utarigeze uhagera kandi uryamye mu buriri bwawe. Iyo uvuye muri uyu mubiri nabyo niko biba bigize bite niko biba bimeze. Nibona ndi muri karitsiye mu muhanda haruguru iwacu mbona amahagaze muri uko kuhaba natunguwe no kubona ngo numvaga mfite umubabaro ntazi nkumva dufite agahinda umubabaro ntazi ariko nkabona abandi baranezerewe bo ku ruhande w'isi nyine bibyinira mbyino icyo gihe numva hari hagezeho indirimbo yitwa Domboro ya Soro mbona barayibyina mbona banywe basinze bahaze mbona bameze neza muri ako kanya ibintu birahinduka. Reka mbabwire mwa bantu mwe ibintu birahinduka kandi mbivuze mbisubiramo n'uyu munsi ibintu bizahinduka ibyara umunezero w'umubabaro byamubabaro w'umunezero niko isi imeze. None cyaje kuko kuntungura nagiye kumva ngo inkuba zirakubise ntigeze mbonaho kuva mvutse inkuba zirakubita pa igakubitiririya pa indi igakubitiririya pa ngiye kubona mbona ba bantu
bari banezerewe bagize ubwoba bahinda umushyitsi ariko ngiye warubabaye numva mahora ahubwo n'umunezero ntazaho bivuye biranyuzuye ndanezerwa numva ijwi rirambira ngo umucunguzi wacu araje ndanezerwa ndavuga ngo ntabwo tuzongera kuba barukunda umucunguzi wacu ageze gute araza Yesu ashimwe cyane icyaje gukurikiraho nyuma y'inkuba nagiye kubona mbona imirabyo irakubise myinshi nyuma y'imirabyo n'inkuba najya kwambona nkuko wareba mu kirere urabona uruburyo rugiye kuza nabonaga ari nk'utuntu tumeze nk'urubura niko nabyita nyiturebera kure nabonaga ari ibintu by'imyera ariko biri kuza ntazi ibyo ari byo byinshi cyane kumva uko binyegereye naje gusanga ari abamarayika mbona n'abamarayika benshi bamanukanye inkota bamaze kumanuka n'inkota baraje bajya ku isi aho bazengurutse naho bagiye ntuhambaze njye nakomeje gutumbira hehe mu ijuru nyumara gutumbira mu ijuru numva ijwi rivuga ngo impande Yesu ashimwe numva ijwi riravuze ngo impande nyuma y'ako kanya nagiye kubona mbona ifarashi iramanutse haleluya farashi nziza ifite imbaraga ifite ubushobozi noneho uko nayibonaga mu bicu ngira amatsiko yo kureba ifarashi n'ikiri n'uko bimeze n'ikiriho n'uko bimeze ngiye kubona mbona hariho umugabo wambaye ikamba byiza cyane yambaye umwenda wera Yesu Kristo yiteye n'uwundi utukura naramubonye umugabo mwiza cyane umugabo sinabona uko musushanya sinabona n'uko mwita uko arahambaye ibi ntago ari ibintu by'amashyengo nta nubwo ari ibintu byo gutera abantu ubwoba ni ibintu niboneye njyanjye nkunda kubwira abantu ngo Pastor Mami niyo wasanga naguye ndi gukora ibyaha nakubwira ni umwana wa mama akomeza ijuru rirahari na Yesu arahari kuko ni ibintu nabonesheje iki amaso yanjye ndamubona umugabo mwiza wambaye ikamba wambaye imyenda yera yari yiteye n'undi mwenda utukura ujya gusa nk'amaraso aravuga ngo ijwi ryabanje rivuga ngo impande noneho birangije araza Yesu ntazagaruka ku isi ukundi ngo akandagize ibirenge bye hano ku isi reka ntabwo yigeze akandagira ku isi abamarayika nibo baje bajya ku isi ahubwo yaraje agarukira mu kirere mo hagati amaze kugarukira mu kirere mo hagati ngiye kubona mbona aricaye ku ntebe nziza ya cyami niko nabyita amaze kwicara hari ikintu abantu nshaka gusobanurira abantu yego abantu bazi ko kuzura umwuka wera umumaro wabyo ni ukuvuga mu ndimi ni ukwerekwa ni ukugira gute ariko umwuka w'imana uzaduhuza na kirisitu haleluya ni ukuvuga ngo umwuka w'imana ntabwo umwuka w'imana ari biriya ni impano z'umwuka wera ntabwo ari uguhanura ntabwo ari ukuvuga mu ndimi ntabwo ari ukugira gute umwana w'imana wese wakiriye se nk'umwami n'umukiza akagira kwizera no guharanira gukizwa no gukiranuka imana imuha umwuka wera uwo mwuka wera rero niwo uduhuza n'imana aho nabiboneye wavuga ute se wabibonye ute nagiye kubona mbona Yesu urumva yicariye aho ngaho ngiye kubona mbona arareba aratureba ku isi turarebana noneho imbere yanjye uwo mumama uko yaje uwo mukecuru sinabigusobanurije mbona hari umukecuru ngiye kubona mbona arebye mu ijuru arebyeyo mbona aragurutse kureba gusa uwo mukecuru mbona aragurutse numva birantangaje icyo kintu cyarantangaje ndavuga agurutse ati aragenda agerayo mbona icyo Yesu yarazanye nacyo ni igitambaro cyera gusa cyonyine mbona afashe cya gitambaro aramuhanagura njye kwambara sinzi amagambo yamubwiye ntuyambaze umukecuru aratambika njye kubona mbona nanjye sinzi ibyamfashe nibyo byari nkubwira by'umwuka wera aho wakoreye ukubitana na Yesu kurebana na Yesu umwuka uri muri we ukubitana n'uwawe wakugiyemo bikamera nka magineti bigakururana nanjye njye kumva mba ndagurutse maze kuguruka mugera imbere arambwira ngo urahiriwe mwana wanjye kukunesheje isi na satani ngwino utahe mu bwami bwa so ayo magambo niyo yavugaga urahiriwe mwana wanjye kukunesheje isi na satani ngwino utahe mu bwami bwa so uzaduherezo ryiza arangije aravuga ngo afata cya gitambaro aravuga ngo nta uzongera kurira ukundi icyaje gukurikiraho mu kumbwira aya magambo no kubirangiza hari ahantu twambitambikiraga mu gutambika imbere naje kubona umumarayika yaduhaga ngo tujyane turagendana hakaba hari ahantu hari sare nini mu kwinjira muri iyo sare ntabwo wayinjiragamo
utambaye ikanzu y'umweru muri uko kuyambara wa mukecuru mbona bafashe ikanzu y'umweru bayimushyizemo mu kuyimushyiramo mbona wari umukecuru rukukuri koko wari umukecuru mbona wari umukecuru ahindutse agakobwa nk'aka imyaka nka 14-13 gutyo haleluya mbijyanye nabyo biranangaje uvuga mukecuru niboneye n'amaso yanjye ahindutse umuntu muto gutyo byarantangaje by'ukuri kubona umuntu waruzi ngo arashaje warupfuze ukabona ahindutse umwana mutoya numva birantangaje ngira amatsiko nanjye nagenda wa mumarayika nyambika ya kanzu urumva njye nari ndi mutoya ariko nanjye mbona ngeze mu kigero nakunkuzeho urumva njye niba nari mfite nk'umunani cyenda hagataho nanjye mbona nkuzeho ngize mbese nitwa dukobwa twiza tugipfumbura amabere twiza cyane mbona njye na mukecuru wari mukecuru turangana kandi turasa ibyo bintu bintera amatsiko ndibaza ibi bintu bishatse kuvuga iki ni ukuvuga ngo muri ayo matsiko twinjiyemo imbere muri sale tugezemo dusanga abantu bose barimo ni rwa rugero nta musaza nta mukecuru nta nkumi nta mwana abantu bose ni urugero rumwe nta muzungu nta mwirabura mu bwami bwa data jowe nta vangura ribayo twese tuzaba tungana kandi tuzaba dusa icyo kintu cyaranejeje n'ubu niyo nyibutse ndabyibuka nigeze kunyura mu buzima bukomeye bungoye bw'ibigeragezo bikomeye hahandi nasaga nabi narahindutse nk'umukecuru nta n'ibyo kurya nta n'iki akankazanyemo kugira ngo mvuge ikintu cyamfashije iyo nabaga nambaye ubusa cyangwa nabuze icyo ndya cyangwa nsa nabi nibukaga ko mu bwami bwa data tuzongera tugasa neza nkumva nta kibyisi bikimbwiye nkumva ndanezerewe bikongera bikansubizamo morale cyaje gukurikiraho rero ahagati aho ngaho twagezemo imbere twese turicara ariko ngira amatsiko yo kujya kureba abantu nzi uko byanjemo nk'uko mbaze byazaga nk'ubyarikoraga ngira amatsiko yo kugenda ndeba numva ngo ndashaka kureba abaririmbyi numva ndashaka kureba abakozi b'Imana gutyo ndebye abantu bamwe ndababura abo twari duturangije nk'uko nari nzi bamwe ndababura ndavuze ngo kubera iki runaka baba naba utabikora urumva neza numva mbyibajije mu mutima ariko nturiza moto tuvuganire kantuze nta kunda ariko ndababuze nyuma yaho wow Kristo yaje kwinjira aza muri yasari twari turimo arangije aravuga ngo ijambo yavuze ni rimwe yaravuze ngo ntabwo mwaririraga iby'isi turamusubiza tuti twarabiririraga muri uko kubiririra aratubwira ngo noneho muze munkurikire atujyana hanze atugejeje hanze atwereka ku isi kureba ku isi byameraga nko kurambuka abandi hari ahepfo aratubwira ngo nimwitegereze ku isi turahareba tubona isi iracecetse cwe icyakora cyo nabonaga nabonye inka ziri zonyine mbona inzu ziri zonyine mbona imodoka ziri zonyine mbona amazari yonyine ubu mbabwire mwa bantu mwe izi nka n'izi modoka n'ibiki nta cyaha byifitiye nta n'ikibazo bifitanye n'Imana ibyo bivuze neza biraho birituje nta n'ikibazo bifite none mu mutwe twese hafi ya twese niko ntekereza kuko nanjye narabyibajije twari baje ngo none se abantu bari hehe kandi hano mu ijuru twababuze arangije aravuga ngo ngaho ni ngiye kubohereza ku isi urumva nanone ngarutse ku isi nanone aravuga ngo ngiye kubohereza hariya ku isi mugende murebe abase ababiruhiye babirimo twahise tumanuka tugaruka ku isi mu kwibona ku isi nisanze ahantu hameze nk'umujyi hamaze kuba umujyi mbona uyu munsi wa none nibwo menya ko ari banki ariko icyo gihe ntabwo nari nzi ko ari banki urumva nawe n'umunyacyaro wibereye aho ngaho mbona ahantu ndinjiye mbona numva ijwi rambura ngo sube umuzamu ariho mbona ntawe niyinjirira ngeze ahantu mbona hari akantu gatandukanye aho abantu baba bari n'imbere aho abandi bicara ndavuga arambwira ngo none se ababakoreramo hano bo hari abo ubona ndavuga ngo ntabwo rwose ubu bagiye naje kwinjira ninjira imbere mo indani ngeze musanga ahantu amafaranga arunze menshi cyane arangije arambwira ngo none se abayaruhiye n'abayakoreye urabona hari abo ureba ndavuga ntabwo ndeba ndibaza ntabwo rwose bari hehe arambwira ngo kata hari inyuma nkati inyuma ya ya nzu mageze inyuma y'iyo nzu nsanga ba bantu barahari barimo bararwanira ku kantu k'umwobo kari kahari uyu munsi niko nakwita nka fosi
barimo barakarwaniramo umwe avanga mbisanjemo impungu umujinya buriya mugabo undakamufata kuko ati reka nange ngemo undakandi nawe ati nange reka ngemo muri make bikarangira umwe buhabuze n'umwe wagira gute wajya bajya kujya mu kwibumba kugira ngo bahunge umujinya w'iki ngo wa mugabo niko nabyumvise icyo cyaje kurangira nza kujya hande hano ku rugo rumwe rw'umuntu numwe wo muri famiye ariko yari yifashije ngo njyayo ngezeyo naho mbona kuri geti nta muntu ndinjira njya mu gikoni mbona nta muntu ngeze mu nzu imbere ndani mbona nta muntu noneho nkatangi inyuma ngiye inyuma nsanga ari ahantu ari inzu imeze nuko ubu nabyita nka kafu mbona bose niho bicaye barambira ngo ngirami nani ngo watubwirije ubutumwa bwiza twanga kumva ngo none dore imperuka itugereyeho turarimbutse kandi icyo gihe ntabwo nari nakabwiriza niyo mpamvu nkubwira ngo Imana ishobora kugutegura mu bintu bizaba mu gihe kizaza birangije cyaje gukurikiraho kwamba twarazamutse subira mu ijuru ngezeho mbona n'abandi nabo baje aravuga ngo none sibyo musanze mwaraririraga mu isi musanze hari ababirimo turavaha tuti nta abyumvise neza arangije aravuga rero ngo icyo nashaka ngiye kubona mbona babantu ndababuze nsigaranye nge nawe wenyine arambwira ngo biriya byose nabikoreye kugira ngo nguhishurire ibizaba ngo igihe kigiye kuzaza nzaza kandi ntabwo nzaceceka ari Yesu muganira atuganira arambwira ngo igihe cyo kuba muri ubu bwami ntabwo kiragera mbwire ko agiye kugusubiza anyumvise neza igihe cyo kuba muri ubu bwami ntabwo kiragera ahubwo hari ibyo nari naje ibi nibyo nari naje kukwereka kugira ngo uzabihamirize benshi ntavuga se nzabivuga gute arambwira ngo uyu munsi wa none ntabwo aricyo agiye nkubwire ngo urankorera ariko uzankorera urabyumvise neza kandi aho uzagera hose uzababwira ibyo wabonye uzababwira ko ndiho icyo nicyo cya mbere ubabwira ko ubwami bwanjye buriho kandi abankoreye bazabutahamo kandi babibutse neza yuko iby'isi bizarangirana n'isi yabyo icyaje gukurikiraho arambwira ati noneho rero subira iwanyu mu isi yawe kuva nk'uwo munezero ugasubira mu isi nari nezerewe n'uyu munsi wa none nta munezero ndagira uhwanye n'uwo nagize muri iyo muri icyo gihe muri iyo yereko urumva neza ndumva ndababaye ndamusaba ndamugani mwami wambabare nkaguma hano arambwira ngo hoya hano naje kugira ibyo nkwereka subira iwanyu mu isi ntabivuze kabiri ndongera musaba data wambabarije nkigumira hano bwa gatatu rero sasa ntabwo yashubije uko batera ba kubita umugeri yaranteye nk'uko batera ba manuka cya kirere mbese nari meze nk'uri ku rugabano rwo kureba mu kabande firigi barana aranaga manuka ikirere n'ugoga ndamanuka ngiye kubibona mbona ndi mu nzu iwacu Yesu Kristo ibintu natangiye ijambo rivuga ngo umubiri ntacyo upfana n'umuntu nshobora nirivuga bwa mbere abantu benshi cyangwa n'ubyumvisha ahita yumva yuko ibyo bintu se bishatse kuvuga iki noneho cyumve neza ngeze iwacu nahagaze ahantu mu nguni mbona abantu bari iwacu hari abamama nahingutse iwacu bari ku ijambo ryitwa ngo ndakuramutsa Mariya uze n'imana wahebuje abagore bose urumva neza umuntu ashobora kumbaza ngo ese ngo cyagiye wapfuye cyangwa wazutse wari muri hedi narisengeraga ariko twaze nka mbona turika ariko nsenga iby'imana rero ni ubuhanga bwayo tukagushingira ku idini umuntu azajyanwa n'imana ye n'imirimo ye niko bimeze ibyo nabyo njya mbigeraho ntihagire uca imanza ibyo bintu nabyo njya mbigeraho nkabyibazaho cyane ni ukuvuga ngo nsanga barimo barasenga batyo nangije ndavuga mbona ikibiri mbona ahantu haryamye ariko muri njye nkumva ko ari ikibiri cyanjye bari boroshe abantu babaye mu cyaro hari ibiringiti by'abagabo by'umukara tsiritsiri byitwaga rufuku bagifashe babigeretse aho ngaho ariko nkumva ko ari njye urimo noneho numva rya jwi rimbwira ngo genda usubire mu mubiri wawe ndanyekera nkaba nasubira muri uriya mubiri Imana irana numva singushaka noneho haje izindi mbaraga ibintu byikora nk'ababyeyi babyaye hari ukuntu agahinja akagera ku munota wa nyuma kakizana umva ngo byo karizana noneho n'ibindi nabyo byabaye nk'uko haza izindi mbaraga zinsunika ziransunika numva no mu mubiri ngo byo nseseramo numva nk'uko waseseka ikintu kikinjiramo
nyamara gusasara mu mubiri yongeye kukumvisha uburyo bw'umubiri nibwo numvisha ko ntahumeka kagira inkuru rero byagenze gute urumva neza nibwo numvisha ko ntahumeka kandi ahandi nayo nibereye nta kibazo nari mfite reka nanga urugero ni nk'uko waburyamye buriya gufa niho gusinzira na bibiri irabivuga ni nk'uko waburyamye ukaburyamye hano kumbi urimo urarota wibereye ubutare ese aho ubutare uhari gute ese kusinziriye nta n'ikibazo ufite gute uhari ibyo rero niko bishatse kumenya niko mbigereranye nangije numva meze umwuka ndwana no urabona umuntu weze umwuka byanga bikunda fasambagurika atera amaboko n'amaguru ndwana no kujya ngo bya bintu bimveho wabinkweho najye kubona mbona wari iwacu utwaga Yosefa amakuru arahari igice n'igitarama umusozi n'imbari n'ibintu ntahisha kuko ni ibintu bizwi ngiye kubona mbona akuyeho vuba na bwangu ikiri giti bakuyeho bya bintu bari bashyizeho bamaze gukuraho nshigukira hejuru ndarambura amaso ndamureba arambwira ngo nyiraminani niko yahise ampamagara ngo biti ndamusubiza nti ni byiza ngo barwana bakuraho ngo none se urashaka iki ndamusubiza nti ndashaka ikijumba cyokeje anyumvise neza arangije ahita mpita amubaza nanjye ntabwo namwihanganiye ntamaze ko hano bari gusenga kandi nkaba mbona abantu benshi vesi yapfuye vesi yari umukobwa vesitine yari umukobwa w'iwacu niwe nahise mbaza nahise yapfuye kuko njyewe ibyaho nanyuze naho nagiye iyo memoire ya susemi nta yari indimo nta nubwo numva ko napfuye gusa numvishe ko naryamye nkatinda kubyuka ushobora kumbaza uti nanjye kubikubaza nubwo nanjye kubaza muri cya gihe wari uri mu iyereko wamazemo wari wapfuye wavuye mu mubiri wamaze igihe kingana gute noneho abo ngabo kuki ibyo kugushyingura wasanze babigeze gushyingura umubiri nyine ni byiza cyane icyo kibazo abantu benshi barakimaze nagiye urumva ko nagiye mu masaha atatu z'ijoro wanyumvise neza ubwo niho mu isi bavuze ko upfuye niko mbyumva njye niko bambwiye njye ntabwo mbizi utaza kumbaza ngo mu isi wose wavuye mu te nagiye saa simba mbizi nakubwiye aho nagiye naho nanyuze ariko aho ngarutse bambwiye ko zari saa tatu za nijoro ngaruka saa tanu hagati aho n'iminota za ku manywa ejo namaze umunsi ejo wanyumvise neza ibyo kuvuga gushyingura bari bacukura isanduku yaje barimo gusenga nyine kwa kundi basenga umurambo ngo bawushyire mu isanduku yahise aritegereza akavuga ati badahondaho isanduku noneho wenda akagendanira ko burundu niho natabariwe ariko isanduku ihari no gucukura bigize gute byabaye byarangiye yego ntabwo bahambaga ari munsi y'urugo ariko nyine ni nk'aho mu byaro noneho ubwo nibwo naje birabatangaza mbona umuntu wese arabana n'undi mbona mbaye ikibazo n'ibiti ibintu byabaye hano ndababaza ngo vesi yapfuye bakamera ntiyapfuye kandi ndabona abantu bandeba nabi ese nuko naryamiriye bigeze aha ngaha wenda kuko nabyutse mbona bwakeye kuki bari kunyibazaho nsohoka hanze mbumbi iyo uhuye na Yesu indwara wari ufite ni ishinya y'abasida hari wanze isigaranye nta burwayi nta gicurane nta n'umutwe nta kintu nazanye nacyo ndangije nsohotse hanze mu rugo numva munsi y'urugo abantu bavuga mbona abandi bacaho n'ibitiyo n'ibiki birantangaje ndavuga ahantu bapfuye umuntu barimo barampisha nibwo nagiye nsanga umwana yitwaga Mugiraneza twari duturanye muri karitsiye ndamubaza Mugirane hano habaye iki arambwira ati wapfuye buriya abana ntibahishe urumva arambwira ati rega wapfuye abandi bakuru baramishaga ariko umwana umuntu abantu batarakura ntabwo yaguhisha ati wapfuye njyewe ndati napfuye njyewe ati wapfuye icyo bintu numva birantangaje noneho wa mwana ndamwiyaka ndagenda nicara ahantu munsi y'urugo ariko hadahereranye n'aho bacukuje ku rundi ruhande hirya hagana mu rutoki ndicara ndifata kagize umuntu apfate napfuye umuntu apfate napfuye bikikumbi mamwari yagiye bya bindi byambayeho ntayo nari mfite kugeza ku iyo saha
ngiye kumva niyumvira mu haciye umwanya gatonya ariko nkabona barantunguruka nyine bacugira ku ruhande kuko wari warambyaye mu batisimu n'uwo mukobwa w'iwacu baraganira avuga ati murebere hafi buriya hari igihe itagendanira ko ndavuga nako ibibazo numva ni ibiki byabereye hano muri ako kanya nibwo nagiye kumva numva memoire yose uko yakabaye iratarutse hari nguyemo yabyaye n'ibyambayeho ntacyo nibuka mva mu mubiri nibuka umugabo twajyanye nibuka amagambo yambwiye naho nageze nibuka ukuntu nanze kugaruka mu mubiri nibuka n'ukuntu nasubiye mu ki mu mubiri ndavuga ni koko ari nagize gute nshobora kuba nari napfuye anyumvise neza cyaje gukurikiraho iwacu bateranyije ba bantu mu rugo barababwira ati ibibaye batera isengesho baraje bavuga ati ibibaye dushimiye Imana ariko ntituzi neza karenze tuzi ni ibiki ariko twadushimiye Imana ibyibaye igize gute idukoresha uyu munsi sinzi niba icyo gitoki mperuka cyari gihari munsi rwacu bahise bateramo igitoki cy'inyamunyu aho hantu bari kunshyingura icyo gitoki cyareraga umwana wacyo akazongera kera akunda kongera kera iyo nahageraga nahitaga nibuka nti aha niho nari kugira gute ari gushyingurwa wanyumvise neza kuva ubwo sinongeye kugira gute nta gicurane nta nzoka ntaki kera baracekeraga bati buriya bari bamuroze simbihagazeho simbizi ariko icy'ingenzi umuntu ashaka kubaza ati cyangwa nibyange umuntu ajya muri koma akamara umwanya ntagaruke uri muri koma arahumeka ariko njye wumve yuko nahumetse ngarutse ari uko bakizeho ibiringiti nkumva simpumeka ariko mbere sinahumekaga nari nagiye ni ukuvuga ngo rero kugeza ku isaha ndashima Imana bakunze byokamana TV mwabyumvishe ubu ni ubuhamya bukomeye uyu mami pa cyangwa pastor mami afite ubuhamya bukomeye cyane iki ni igice cya mbere mami nyemerera ku gupfa rega usa n'uwapfuye kabiri cyangwa wavuye mu rupfuka reba icya mbere bwa mbere waravutse mama wawe kumeza narapfa ugize imyaka 67 gutyo uraruhama urarongera ugaruka mu nyine bakuruhora utarashira mu mwuka ugize imyaka 89 urapfa urazukubonana na ubonana na Yesu arakwigisha gutuma ibyo agomba kugutuma ugaruka mu mubiri reka ututuntu ubu buhamya bw'ibi tugite igice cya mbere cy'ubuhamya bwawe ariko kandi unyemerere dukumbuze abantu igice cya kabiri kizaba kigizwe n'ibiki uzatubwira mu gice cya kabiri ba igice cya kabiri nabwo ni ubuhamya burebure ha nzababwiramo gukizwa kwanjye kwakira se umwami n'umukiza abatizwa mu mazi menshi mbabwiremo ibigeragezo buryo ki inzara yankubise muri uyu mujyi wa Kigali urushako rubi uhuriramo n'icyo bita ikigeragezo nzabibabwiraho mbabwiremo ukuntu naje guhura n'ikigeragezo kinkomereye cyane cy'uko nabyaye umwana agira ibibazo bitewe n'urwo rushako rubi n'ubuzima n'iki amugarira muri ubwo buzima ndamufite hano wamugaye mbabwiremo ukuntu Imana yaje kungirira neza imvana muri rwa rushako rubi impurushako ruzima ruvuye ku Uwiteka nkabanezerewe Imana ndimo shima Imana mbabwiremo gukorera Imana iby'Imana yankoresheje nanjye ubwanjye ntatekereza ko byashoboka Imana ibintu yagiye inkoresha bikomeye ntatekereza ko bigira gute byashoboka nk'umwana w'umuntu mbabwire ukuntu Yesu yongeye kugaruka akajya ansura akanyibutsa bya bindi akambwira ati iki nicyo gihe cyo guhira ubuhamya gukomera kwanjye ntibirebere
ni byiza cyane mwabyumvishe rero ko ibyo tuzaganiraho mu gice cya kabiri ni nyuma gato ya nyuma y'iminsi mike ya cyane dusohoye iki gice cya mbere mufashwe nacyo ubu buhamya mu gusangize abandi n'ubundi no video nyaboneka ntubure kuyihererekane utarakora subscribe n'umwanya mwiza wo gukora subscribe kuyoboka Mana TV ndetse no gusharinga no kuri notification kandi kukazogera kugira ngo uko dusizeho video ujye ugenda uyibona kandi ntabwo twakwibagirwa kubashimira inkunga zanyu mugenda muduha mureba video zacu muzisangiza abandi Imana idakiranira ngo yibagirwe imirimo yabera nibahereze umugisha cyane Pastor reka tugushimire cyane ku bw'ubu buhamya igice cya mbere utugejejeho ariko tugusaba kugira ngo usoze udusengera kugira ngo abantu bazagikurikira bazabashe kugufashwa n'umwuka w'Imana kumva buno buhamya no kumuha agaciro abahindukira abahindukire abacimanza bareke gucimanza maze kizasige gikoze ivuga butumwa rikomeye mu mitima y'abantu ariko mbere yabyo urabanza utanga nimero ya telefone hari umuntu ushobora gushaka kukuvugisha kugira byinshi yakubaza gusengana nawe n'ibindi byose utanga nimero ukoresha kuri telefone nurangiza urusengero rushyira imbere y'Imana murakoze cyane nimero yanjye ya telefone ni 0785 9 4 8 subiramo 0785 9 4 8 ya WhatsApp ni 0785 5 3 7 9 5 kanongere nzisubiremo 0785 5 3 7 9 5 iyo niyo WhatsApp ushobora kumboneraho Facebook handitseho Pastor Mami Violette Pastor Mami Violette kuri Pastor handitseho AL pana OL niho ushobora kumusanga ukamboneraho Instagram naho mbaho naho handitseho Pastor Mami Violette Imana itugirire neza cyane kandi Imana ibahe umugisha kandi namwe mwakoze kumpa umwanya wanyu yoboka Mana TV ubiteka bahu umugisha kuko muri mu murimo w'Imana hari abo benshi bifasha bikabavana ku rwego rumwe bikabageza no ku rundi Imana iduhana umugisha reka dusenga Imana Data wa twese uri mu ijuru Imana igira neza Imana ikomeye Imana ishobora byose tugushimiye neza yawe twibutse iminsi ya kera tukuzamurira icyubahiro hari byinshi wagiye ukora umwana w'umuntu yibuka kumva ntacyo yabona yaguhemba nta nicyo yaguha sibye kuvanga icyubahiro kibi cyawe Mwami mwiza rero ngushimiye kubw'uyu mwanya mwiza waduhaye wahize neza kuduha nyemerera iri jambo ntabari njye uvuga ahubwo ari usanga ubwoko bwawe usanga kuri hemburisha umuhembure usanga ngo rimufashe usanga ngo yihane uri muheshe kwihana niwe uzi uko wabigenza rikore kuri umuntu wese kandi rigere ku isi hose kuko byose ni ubutumwa bwawe bwiza Mwami njye sinihimbaza kuko ndi umuntu ndi inyama n'amaraso ibyanjye byarangira ariko reka bibereho guhimbaza izina ryawe kuko nta buzigera urangira ni wowe data wa twese urakoze kubwo uyu mwanya mwiza waduhaye wagize neza data dusengiye abababaye abarwayi fubyi abapfakaza abatagira shinge na rugero abatarakumenye nabo bahe ineza yawe bakumenye kuko byose ni wowe bitanga urakoze Kristo kugize neza bisabye neza mu izina rya Yesu amen, amen.